talk. Ahantu hose tugiye mugiye kuzajya mudukurikira bene. Nka bastar. Mugore wanje of course nasi kubimbaza nkaho utabizi bebe de moi hein ngaba abantu barashaka iki ariko bambarize man ubusuko no mubujuru umuntu azajya kubona akabona bamugezeho umva bajye baza gusa bahamagaye naho ibindi byo nta kibazo ubuze umugore wanje agira amahane buriya usanze yabyutse neza always ndabishako Nuse ntago ugisoma n'umugore wawe basi ngo wumve ndamusoma mwiza mana ya se nyine uko umusoma ukumva bimeze niko natwe biva bimeze musome turebe Yes reka nongere ngusuze nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bitandukanye nkwikaze mu bice byo bitandukanye aha turi turahantu muri cyucukiro nk'umutako TV tumenya makuru twageraho muri rusange ngo tubereke ibyirwa bivugwa ndetse nibigezwe muri rusange hari abakobwa bamajije gukwirakwira kuri mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye aba ngaba nibo bita ngo ni abage cyangwa abalesbienne tubabwira ko tujya gusenya inkuru ibikuta byanze gusenyuka iyo tubisenye urabona urumva ko ikintu gisenyutse ibirimo byose ndani uhita ubibona abo bakobwa hari ahantu batubye ngo barimo baranywera ahantu ngo basohokanye ubwo nyine sumbazi n'umugore n'umugabo basohokanye ariko tubibutse ko baryama n'abahuje ibitsina twashakishije uburyo rero dushobora kugenda nk'umutako TV kugira ngo tumenye ibyari byo nitwe isaka manager kurikira njyewe kuri iki mutako TV subscribe like share ndetse na comment turacyagenda kugira ngo tumenye aho bari muri rusange bari mu biki baraza kutubwira iki muri rusange ese kuki bahisemo umwuga wo kuba baryama n'abahuza ibitsina nk'uko twarebye amafoto barimo barasomana byinshi abantu bakabibazaho cyane muri commentaire umwanya ni wawe kwandikamo kugira ngo ugere byinshi babwira bazabisoma ndetse n'abadukurikira muri rusange kuko iyo tumishe byinshi tugenda tubimenye nk'uko mubibona nyine turi ahangaha sinzi ne nimba ariho bari koko ariko mu kanya gato turaza kubibagaragariza kugira ngo tugendane tugiye kuhagera tutarabereka aho bari turimo turabareba hirya ni hari hepfo gatoya nk'uko mubibona twakomeje kubabwira ko nyine baduhamagaye abantu barimo baranywera akantu nyine utuji umunardo ati manager w'abakobwa wari warabuze baryama n'abahuje ibitsina hari ahantu bari barimo barahonywera fanta nk'umutako TV nyine tukaza dufata yihuse tuva mu biro byacu tuva mu byiciro byacu tujya kubera kugira ngo dukomeze kubahe umwaka mushya muhire kandi turabifuriza noheli nziza kubahe ziza umwaka mushya muhire kuzabera mwiza kandi tukomeje kubifuriza ko wazababera mwiza murabona nyine background uko bimeze umuyaga ni mwinshi imvura imeze nabi ariko tukoma gukora akazi kugira ngo dusangize isi yose muri rusange abantu badukurikira abakunzi bacu abafana b'inshuti zacu ndetse muri rusange ariko twamenye ko abantu batuye mu Rwanda cyane mutureba muri Afurika y'Epfo ndetse amajyepfo amajyaruguru yurasirazuba mu Rwanda turatumva ndetse n'isi yose muri rusange bari hari ahepfo nituza kubagira numbaze nagara ubwambe n'abankubiswe si ubwambe n'abantutswe ariko turaza kuganya nabo byanga bikunda ikibi icyiza cyose kiraza gutambuka ku mutako TV turacyakomeje bakunze umutako TV rero mfite ubwoba nabera si nigeze ngira ubwoba ariko mfite ubwoba maze isaha yose babakobwa nimo ndashaka aho nza kunyura byabanje kuba ngo kameramani wanjye agira ubwoba ariko ubu ngubu ntabwo badufite ikiza kubaho cyose turaza kukihanganira nabo batwihanganire ubwo ni byiza kwanga nanone
turahagarikiraho gukora ikiganiro utateguje abo mugiye kugikorana ntago baba ari byiza ariko ngiranya ngo ugendane nanjye mwabonye byinshi bigiye bitandukanye mwabumvisheho byinshi bigiye bitandukanye bamwe muravuga ati nibyo se bari abakobwa bana bahuje ibitsina baracyari kumwe n'umuntu urimo kubaseriva gendana nanjye nimba biza gukunda kameramani mfite ubwoba tugwa n'abakobwa b'abasore Just a little talk. Okay, what do you need? It's fine. We was here just enjoying. Tell me what you need. It's fine, no problem. I'm fine for me. Ntuze gufata ikintu kimwe nimunareba hariya. Kugira ngo tugendane ariko ibindi byose bifate. Ako kandi munagonaka cyane tukamumaze. I'm still. Karakana gashyiramo papa. Angatise mbimbere ngiye na kintu mvugana namwe. Umugore wanje none urabona ibintu wamukoreye wamurakaje kandi yarameze neza kame. Umugore wanjye of course nasi kubimbaza nkaho utabizi ndabizi ariko n'abantu bose arabizi ko ari umugore wawe c'est bon yavana niri mu izosi irimo idarapo rya Amerika isomo n'icyo kuri wowe n'agapfukamunwa gashyiraho turebe vuba okay ariko urimo urangwa niyo mpamvu nayimanuye ndi kunywa nari maze kurya so niyo mpamvu nayimanuye ngo yitwa Zuzu de Issa. Yeah, that is Vanessa the Gringo. Vanessa the Gringo. Hi. What's up? How do you feel? I'm so fine. Okay, I'm feeling okay. Basi, navuga n'umugabo wawe. Wanyemera twicara ryo tukaganira. Ngira ibyo ushaka kumbwira mana. Nyine twaraganiriye. Muranambwira tuzaze tuguhe ikiganiro twicare tuganire nta mwanya mfite wo kuhindukira ngo ndajya mu biganiro ibyo ushaka kumbaza kimbarize hano if you don't know ubireke nyine niba udashaka uko tuganirira hano niba utabizi ko waje hano dutunguye don't you know it ntabwo ubizi ko waje hano dutunguye se ku buryo watujyana hirya no hino wowe niba ukeneye kubaza abazi ibyo ushaka kubaza then ugende nshanze kubareba uzi ko imodoka yankubise akaro ibyo bintu bikunga ntabwo mbyitayeho reka mbaze nyiruru ushobora kubona musoni reka pasi mbaze nyiruru ko nabyemera aho turi bukorere hose nta hantu turi bukorere hano ntabwo twaje dufitanye gahunda umugabo ategeka umugore ntabwo yari bakuzuzanya nyine shobora kuba nawe ntabwo yabikora mani nese udusanze ahantu bino ntabwo byemewe reka mudusanze aha ntabwo twe dufitanye gahunda nta kintu kimwe twavuganye twisohokeye gute dusanga ahantu gutya ibyo se ni ubundi ko mu nzoga muri ko ntabwo bikureba uko tubasanga mu gikari wanyu ntabwo ari mu gikari wacu mana tugiye mu nzu banyu tuguganira nta mwanya dufite ava urabyanze zozo babwiye madamu twicara tukaganira she will be fine no problem ariko ntabwo nyine nkuko yabikubwiye ari bwimuke hano of course turazana intebe wowe mu joining tu
nk'umuntu uje umusanga. Cameraman uraza kumfasha turabigenza gute? Okay, okay. Noneho igira hari hepfo gihanyuma turaganira. Okay. Teragatebe hepfo ye bakunze umutako TV muratwihanganira nyine umugabo yatanze order bavarasebye. Umugabo yatanze order. Makuru. Ni meza nari bi. Mbabarire nzi ko uri imfura kandi utashobora kurwana kwa bimbye ariko mukanya urangurukanye. Se byane wambwiraga barambeshyaga zuzu. No, come on. Iyo na gahunda wari ufitanye n'umuntu ukaba wicaye ahantu na with your someone ukaba wicaye ahantu umeze neza uri gutekereza ibindi bintu bitajyanye n'ibyo uje ukora. Of course buri muntu wese abagomba guhinduka. Ariko mutwihanganire nyine ariko hari impamvu ushaka kumwicara mwegeranye kugira ngo njya mbona mukuna kuganira musomana biza kuba ngombwa yuko nda biza gukunda. Oya nese niba tujya tuganira dusomana of course ahangaha. Oya ahangaha ntabwo turi busomane kuko ntabwo ariyo gahunda twari dufite. Hari slogan imwe na sinye imwe ukunda gukoresha. Nuramuka utabikoze amenya ko iriya sinye cyangwa ibyo ubwira abantu ubabeshye. Va. Nese ni bisanzwe ariko keretse niba ushaka kuzaba wari ubyumva. Nshaka kuzambona mbyumva. Aka kanya ni mwege abantu tuganira namwe mwenyine. Singa abantu tuganira mwenyine. Nta wundi muntu muri aho ikiganiro. Niwo muzajya hazaza inyuma yanjye. Oya, oya. Nuko ari wowe muntu tugendaho buri kanya. Aho tuba turi wose uba watugezeho niba ubibwirwa n'iki se wadushyizemo ka kantu harya babyita ngo ka gacipu kamenyesha umuntu aho ari hose ariko ngende ndumutananirwa. Okay, nsenya n'ibyanze gusenyuka nkahita ndivamo indani ibyiza birimo cyangwa ibibi byose nkabishyira hanze. Okay, it's fine for you. Murakundana? Oh, of course, ibyo ni ibintu bisanzwe. Urabitubwira ariko ongera ugira ijambo rimwe ubwira umukunzi wawe ufashe mikoro umunota wose arabizi kuko oya arabizi ibyo ni ibintu bisanzwe cyane ko mwana murakaje nyine ariko ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe arabizi arabizi ko dukundana so I don't know. Ariko arabizi ko dukundana arabizi ko nkunda like. Ubuze namubaza ikimwa. Bebe de moi. Ngabo abantu barashaka iki ariko? Bambarize man. Uzi ko no mu buriri umuntu azajya kubona akabona bamugezeho? Umva bajye baza gusa bahamagaye naho ibindi byo nta kibazo. Uzi umugore wanjye agira amahane. Buriya usanze yabyutse neza. Harya yavuga kubyukira ibumoso, kubyukira iburyo. Ewa we buriya usanga yabyukiye nk'ibumoso sinzi icyo ari kuba kibaye sibyo for real ako ntabwo ari byiza man ntabwo ari byiza muzisubireho. Okay, it's fine ariko nyine byibagirwe tu bababarire niba ari kosa bakoze nari bibyarangiye ni inshuti zanjye cyane nakundi. Ntabwo ubizi ko ari inshuti zanjye se? Ntabwo nari mbizi kuko nubona ntabwo wigeze uba mperezante. Okay, ndaba gupresente basi bamenye ko ari inshuti z'umuryango. Okay, welcome. Okay, have your microphone. Zuzu. Nabishaka. Always ndabishaka. Yeah. J'habille très bien. Papa, urabishaka byata. Byata. Mumera kadizo igice cy'isomo. Ariko nubwo turi umugore n'umugabo ntabwo bivuze gusomana muri rusange. Turi muri corona by'ibyibuka. Kabizo ko muri corona rero. Nabwo sinzi niba idafatanye. Hari ikintu ubonye cameraman? Nta kintu mbonye. Hari hicupa. Yangani, Zuzu. Basi dutyaze nanjye kuri mikoro. Oya no, umugore wa fukozi nta kibazo. Zuzu wongera gato. Atari icupa, reka ngegizeyo. Aba ni abantu bakundana kandi murabizi. Nta muntu wari uzi ibi bintu. Ninde wari uzi ibi bintu? Buri wese shauri yako. Twagiye shauri yako.
ariko ubu mu byukuri reka nkubaze ubu urashaka kubona kabizi gusa yose ntago ugisoma n'umugore wawe basi ngo wumve ndamusoma mwiza amana ya se nyine uko umusoma ukumva bimeze niko natwe biba bimeze musome turebe bakunzi b'umutako TV okay ibyo mubona nyine nibyo mubona nibiri ku isi n'ahantu hose uzabibona aha turi mu Rwanda uyu ni umugore n'umugabo abakuri iki kiganiro turimo muri commentaire umwanya ni wanyu subscribe like and share cyagi warambwiye uti nta n'ikintu na kimwe nshobora gukora cyababaza umugore wanyu nta n'umutipe wantereta kuko nahisemo umugore umwe yego yeah of course nkuko nabikubwiye nta cyahinduka akimara kubona ikiganiro amahise na kibazo yagize sinzi niba yarakibonye ntago nzi niba yarakibonye ariko niyo yakibona ndumva nta kibi navuzemo ku buryo cyamubabaza bebe wigeze ukibona ra ngo iki bebe wigeze ukibona de moi aho ndakibona ntabwo nari nsi ku inshuti yacu ariko si ubwa mbere mbonye atari ubwa mbere si ubwa mbere ariko ntago kubonana n'umuntu ari biba bivuze ngo ni inshuti yawe ego turaziranye ariko wari utari inshuti yanjye urukundo rwawe rero na Zuzu turwitegeho iki abadukurikiye babyitegeho iki muri rusange nyine babyitegeho ibintu byinshi cyane tubategereze babone kuko n'ubundi nta nubwo mwari muziko duhari cyangwa tuzabana cyangwa tuzakundana n'ibindi bizaza ngiye umuntu wa mbere amye makuru mu mitambageraho ibyo ra ntabwo ari wa hey of course you know mushuti wanjye kuva kera niwe wa mbere kabisa bitaga iki noneho abantu barimo barabareba komanteri zizakurikira zaba nziza zaba mbi muzabyakiramo ntabwo twabyakira nabi kuko ubushize twari turi kumwe nkubwira ko ntabwo twebwe dukorera abantu ntabwo dukorera abantu kubashimisha cyangwa se kumakinga all the world happy we cannot make all the people happy that's the first we just do our things yeah as we want as we wish yeah so nta kintu na kimwe wakora gushimisha abantu twebwe ubwacu upfa kuba twishimye that's all yeah nibyo mana nyine ibyishimo badusaba imbabazi baratubwira ati ihangane tuganirize ibyishimo byacu nibyo bya mbere kurusha uko abantu babona ibintu twe ntabwo twita ku bantu twe twita ku byishimo byacu yego ibyishimo byanyu ni ibi ni ukuba turi kumwe nyine just like that nyine ibyishimo ngo ni ukuvuga iki nyine kuba wishimye wariye wanyweye uri guserebura wumva nta kibazo ufite mu kwa yeah iyo umuntu nta kibazo na kimwe afite utarwaye utakoze agisida uri aho nyine niyo waba wabwiriwe ariko upfa kuba ufite ubuzima uba wishimye bava ubutaha tuganira hari indirimbo twaririmbanye nawe ngira ngo numve ko noneho nawe ariyo wamuririmbira cyangwa ukunda ndaza ariko kukubwira iyo yandirimbiye twanaririmbanye ariko mukanjye ku mutako TV kandi subscribe gusura tubibona indirimbo arimbye wowe ni iyihe ndirimbo wumva ikuzamo ko arimo arimbira akanya akanya ntabwo nahita nyibuka njyewe iyo nkunda njyewe nkunda nyinshi in my bed ya niba ari umwanzi twa niba ari rotini niba ari rotimi ariko nzi ko yitwa in my bed niba ari rotini niba ari rotimi nyine ni hagati aho ngaho oh my gosh aya ntawe nzi pe ntuzi ko ibintu nk'ibyo ngibyo tutajya tubimenya ukunda kuririmba niyo ndirimbo none ya yindi wandirimba dukunda kuririmba na samoya my formula ndanyuzwe yandi ni gospel ntabwo nzi ndanyuzwe n'umutima nibyo ntabwo turirimba rwose mwihangane arabyanze nyine ubwo ngubwo muri ihangana ariko urayizi
And I is in the gospel, man. It's like, the news came, Mutima Wange, Fitindirimbi, Jihumbi, Narindi, Jambon, Shaka, Kuvuga, Usibji, Ligushima. That's all. We take and Jim Bereya went to Taipe, Kazota, Masahani Sam, Billy Mubji, okay, at Kaduta, you'll be Guanyakadiro in Yakadiro. Samusin as you are. Nikurekan, it's going to Genanama Grunamo Doka to Jira Nana Motonin, it's quite to Genanama Grukani Nikut. You could make Abakuns about the Kurishim, would make it. Ariko kuremera ntago ari by'imunge ukuremera iriya modoka twajemo yacu y'umutako TV ngiye kuyiguha uzayimashye icyumweru ariko nyuma y'icyumweru nuyizana uzabana iminsi bitaye kuri madamu ari amateriko ubwo nyiri umutako ntiyamvunira mu matwira abandi bavunira mu mavi none wowe ntiyamvunira mu matwi ubwo ngubwo koko eh okay merci d'avance Ari kibyo uvuze nko byo kumara icyo wawe ya no nago bishoboka so wamara icyumweru utari mu rugo rwawe nago byabaho kubera impamvu mba mfite inshingano ngomba kurangiza guhahira urugo kita ku mugore wawe ngomba guhahira urugo ngomba kwita ku bantu mu rugo famiye yanjye so madam uramutse umubuze icyumweru kimwe byagenewe nago bijye bikunda nyine ntago bishoboka na nyine ubwo naba mbizi ko ariho yagiye twanajyana ni ibintu biri simple cyane ariko reba abakunze b'umutako cyane kuri tatsi muri beza shya muri murakoze cyane Imana ibahe umugisha umugore ufite nk'ahantu ufite nako bya cyane Okay, ngadutaye basi urakoze uwo mugore wawe uzamunzanire murebe ikibazo nuko namusigarana urebye nabi oya da umfite arahagije oya umugore wawe nyamusigarana nari kumusigarana kera ubu ntawe mfite ari ku rwose never ntago yakwema ah ya nyemera tuzabe betting se reka tuzabe betting nkujyane wanye ni laha ilaha ati yenu nsakirekana ya la wasigaruka no yamaso nicyo nzi No, kuri kimara mwije. Niyo mwana sezeranye incuri igihumbi. Shaw up kabisa. Ashaka kuba uri munyakazi batara. Eh, njewe mvunira mu mavi. Turashoje. Icara gato dusoze wenda amasogona makeya isazageze. Bari badukurikiye gahunda nisanga isambire samwe buri mu rugo kandi ubayiza amategeko n'amabyiriza arakurikirana. Bebe. Yes. Babandi. wakoze umwanya waduhaye ongera impe karebe mu rugo umugabo adahari yo welcome umugabo adahari oya ntago byavu ngo ngera umpe karebe umugabo adahari ugusurumba ibyo bintu bibaho ahubwo ari kuvuga ati ibu iwacu mu muryango ejo ni noheli turagutumiye yego ngamwifuriza abanyarwanda ndetse n'abakurikira iki kiganiro bose ari mu mpande zose zitandukanye Tujya kubifuriza Merry Christmas. Umva ibintu byose ari ugusomana. Reka reka. No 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 no. We wish you Merry Christmas. Yeah. All Rwandans. All Rwandans outside of this country, every people is seeing us. Just we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Bye. Okay, umwaka mushya muhire, noheli nziza kwari badukurikiye, ibitari byoroshye, ariko banyumvishe n'abana beza. Buri wese n'amahitamo ye ariko abasenga musengera abantu nk'aba nga abasenga turakomeza tubasengere mwebwe ubwanyu mudafite muri mu bya ariko twebwe n'ubundi turasenga twahubwo babandi bari mu bya tuzaje dukomeza tubasengere Ciao ciao ni tuseka manja ni umutako TV subscribe like share and comment ikiganiro cyo kurikira iki bo wambire kukireba